twongeye kubifuriza amahoro y'Imana abakunzi bacu turabashimira cyane ku bantu mwakoze subscribe kuri iyi channel nongera kubashimira kandi mbifuriza amahoro y'Imana ndetse mbifuriza ubuzima buzira umuze muri iyi minsi turimo murabizi ko twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus ndagira ngo mbere na mbere mbanze mbasuhuze amahoro y'Imana nabane namwe nk'uko rero mubizi tukunda kubagezaho inkuru nyinshi zitandukanye tukabagezaho ibyo mwifuza kandi mudusaba buri munsi ariko nk'amwe abakunzi bacu baba ari abakoze subscribe ndetse n'abatarayikora uyu munsi twagiye gusura umukecuru uba ahantu mu cyaro ariko hari byinshi tugiye kubereka bitameze neza kuri we ubuzima bayemo bwa buri munsi buragoranye cyane uyu mukecuru rero abaye mu buzima bubi na ahantu mu cyaro ariko ntabwo ari mu cyaro cyane ariko ubuzima bayemo mu gihe cy'umwaka urabangamye cyane ari imvura ari izuba byose bimugeraho ndagira ngo mbere na mbere ubanze ukore subscribe maze inkuru zacu ntizigeze gucika nahanyu rero buri turimo tugenda rero tugiye kumusura tugiye kureba ubuzima bayemo bwa buri munsi ndagira ngo kurikire inkuru yacu kugera ku musozo kugira ngo mukomeze kureba ubuzima bwacu tubayemo bwa buri munsi ubufasha n'ubwanyu n'ibitekerezo n'ibyanyu muduha biratubaka kandi kugira ngo ubashe kubona inkuru zacu ugukomeza ukora subscribe umunsi ku munsi kugira ngo umenye amakuru agezweho kandi meza ndetse niba hari ibitekerezo ibyifuzo byose mukaba mwabiduha muri comment murakoze reka tugere rero dusuhuze tumenye amakuru y'abantu bahano emwe bahamwiriwe makuru jiko mugeze no ya makuru ni meza tubonye badusura se natwe mukomere cyane harimo raho Nigakeya. Ngo ni gutya basigaye basuhuza. Yego mukomere. Yego yego. Mukomere namwe. Nigakenze yatuguyeho. Ewe ndabona bi. Nigakenze yatuguyeho. Nawe n'ikibazo ndapfakara. Pfakara n'abitu twana twinshi twangwanaho. Ndanarwaragura mbure imiryango yo kundengera. Inzira z'imvura iranyagera kugeza ubwo bihurudutse biragwa nuko yewe mananjyana no kuncumbikira izo mashuri y'abana ngarutse ngura icumbi ko nta mafaranga nari mfite ngo njye gucumbikisha nyine ndemera ndaharyama none nyine turaho nuko ariko murakoze kudusura twamenya amakuru yanyu tumenya n'ubuzima mubayemo ubundi mbere na mbere mwakicara hano nta kibazo ni mwicare hafi kugira ngo twumvikane ese ubundi abantu bakurikiye televiziyo yacu bashaka kumenya amakuru yanyu muratangira mubibwira amazina yanyu nitwa Monica Nyirasengiyumva Monica Nyirasengiyumva wavutse 63 wavukiye he navukiye ubu hasigaye ari umurenge wa Kirimbi umurenge wa Kirimbi ubwo ni mu karere ka Nyamasheke n'ubundi none se aha hantu mwahageze ryari mbega muratubwira muri make y'amateka urugendo kugeza amaginga ya wenda mu buzima bwanyu bwa buri munsi uko mwari mubayeho ubuzima bwa buri munsi nashatse nk'uko abandi bashaka nyine tujya mu rukiko tumara imyaka mike yenda nk'icyenda hitapfa mfite utwana tubiri ubwo rero apfa nta gikorwa turatangira kugeraho ntangira no gucira abana inshuro gutyo rero bikagenda bimvuna ariko n'ubuzima bwanjye haziramo n'ubumuga bwo kurwaragura ubwo iyo mivuduko yateye mbese n'imvu navune maboko simbone n'amaso ariko ndagumya mbacira inshuro ubwo rero ngeze ndananirwa inzu nayo ubushobozi bwo kuyubaka mbona bwo burananije neza ubona nenyine ngo myamba mwiwanjye yansizeho ntambara yabaye amaze imyaka itatu apfuye kuma mwuga ubuzima nanjye narwanyarwanya nkabura ubushobozi nkabura imbaraga aho ngezeho ntarananiwe naricaye ndaryama ariko imvura iguye wenda no kutamenya amateka yanjye nuko ntavaga aho ndi areba no kwirirwa ntako wanjye ari ikinege nkabona ntawe ndatakira na papa yarapfuye ubwo nyine ndemera nkaryama kuko ni namwe mbonye muje kunsura murakoze umugisha birababaje cyane ubu se ubu buzima mubumazemo igihe kingana gute muba mu nzu nk'idasakaye ndabona bose amabati yari ariho n'ubundi yarashaje yaratubaguritse
ntabatiririho mbega imbeho imvura ndabona nayo ibageraho kurwara buri munsi nyine bituzaho nukora tugenda ikibogora se cyangwa hariya ku bitaro bya hafi ariko twanareba tugango se umuntu yarapfakaye atagira kivurira aho yajya aho rataka tukanatekereza guhora tujya no muri leta nko kubivuga tukaba tuti hari igihe nkatwa abapfakazi baba ngo ni ukurega tukaba ati dukwiriye kwicara imuhira buriya hari Imana yarabyemeye yatumye dupfusha umugabo ntitugire mabukwe ntitugire papa nuko nyine ubu twaryamye turi abana umwana wahabyariye umwe mfite umwuzukuru nanjye nyine abandi nabo babonye bari mu buzima bubi barizerera babi za Kigali nuko twaba turi batatu nyine inzu wanjye nyine yansizemo yaramabati noneho igumye isaza no kuyicanamo ntagira igikoni kenshi nkayicanamo bituma igumya gusaza cyane noneho mu gihe mbonye nyine iri gusaza abandi bo bararebaga bakabona ari nk'inzu ihagaze kugeza igihe rero amadafari agiye yabura akagwa hasi nyine ubwo niho bari banabimenyeye nyine njya ku murenge kuba mu mashuri y'abana ubwo rero aho nyaviriyemo genda bagize ngo narayubatse cyangwa nabonye inzu ubwo mparyama gutyo nyine nta bugingo ubu nyine narumiwe nasibye gutaka nyine ndabantenda hari igihe n'icyo gikuku nyine aho ngeze ndirambiwe se umuntu yapfa akakabura umugabo hari kindi abategereje hari ubundi mufasha bareba ku ruhande nuko mbaye none se wenda hari ababirebye wenda bo ntabwo twirirwa tubagarukaho cyane bakabibona wenda ubufasha wenda bukaba wenda bukiri gushakwa mbere yuko ukora ibi ngibi bigaragara ko mbere y'ibyo inzu yamaze gucika ubuyobozi bwari nk'uburaza burahareba umaze kwara burambwira ati tugiye kukubakira ariko nubwo tuzakubakira inzu kuko imeze nabi irava barangirira bati hari abantu bihutiwe kubakirwa basanga butaka ntabwo ndabeshya ati ubwo nari nomero ya gatatu mu bantu bari kubakirwa icyo gihe bahita bamubakira nanjye ngo mba ntegereje nyine ni nako kugumya nshonga mvira inzu iva mvuga nubwo babarangije bazangeraho igihe rero kigeze nanone nkajya mbona abandi nyine bigenda bikunda abandi bikunda agiye nkavuga ntese ndongera ntake ko bigeze banjyana ubu ntibanduzi yenda yenda biri iyo bizaza nabona abandi barayazanye nk'abantu nanjye ubwo ndimo nuko naheze mu giherahera ariko nanjye nari mfite ibyiringiro kuko bari baramfashe ndi uwa gatatu mu gufashwa aho bigende gutya nkajya ntegereza nti yenda nanjye ubwo amazu yashaje yabayajyanye kera bayabubakira basangwa nanjye ubwo ndimo nicyo cyanatumye nceceka nk'abantu nimbaza se bagira ngo ndikwirirwe ubuyobozi nanone nkagumya nicecekeye ntiburabaranduzi nanone nakumva ngo bayafashe ndetse nabonye iguye ntangira gukora ibi by'ibikanka ndeba bamfasha dutangira gutwara utudafari n'utubuye tubona yandaza ubwo rero nkagumya ngategereza nkavuga ntahari nanjye inomero yanjye ntiraza se gutyo gutyo ni ibyiringiro mbese nagiye ngira ntubwo bigeze bahagera bakansura buriya ndimo n'ibyo ntegereje nta bindi mbega kuba warafashe umwanzuro wo gukora ibi n'ubu dusanzwe uri gutwara amabuye ndetse n'umukobwa wawe bigaragara ko mwiteguye ko hari ikigiye kuba mwaba mufite icyizere cy'icyo kuba muzabona amabati yo gusakara ahantu kuko niyo mbona babaje kandi murabona tugeze mu gihe cy'imvura imvura igiye kugwa izuba wenda rivuyemo ryo ntabwo riba rigize icyo ritwaye cyane nubwo n'ubundi nta muntu ushobora kubaho ahura n'izuba n'ubundi ryinshi abenshi tugama mu nzu izuba ariko mwe nabonye bigoye cyane kugira ngo ube wakugama izuba mbese mufite icyizere cy'icyo kuba muzabona isakara icyizere nari mfite nuko nyine umukuru umudugudu yaje aratubwira ati dore umwe bw'amatafari agiye kubikubitaho nimuvemo mujye ku ishuri hamwe n'abanyabyibuza wowe si igikuku ariko cyane wuzize kwiva amatafari akaba ari kubikubita abana ku mutwe tuba ku ishuri nyine tubati ntidusubire imuhira ubwo rero baravuga ngo abanyabyibuza ngo nibo banditse ngo abo bubakiye ngo nashaje ariko mpagira umubabaro mwinshi kuko navuga nti ese igihe nabereyemo iyo nyakatsi bavuga ngo nzubakirwa rimwe n'abasangwa none nkaba ndenze njya mu banyabyuza ko ari ibikuku by'abasenyenge kaba ari ugusaza ko gusaza ubu bumeze gute aho kagahinda nari mfite n'ubwo nari ndi kuyatwara nuko navuga ntese ko abamama batashaje bayashyikiriye hakaba hasigaye abibyuza aho niba nazenda nzabonekamo kubera ibyuza njyewe nta gikuku cyacitse cyane ari ugusazirwa n'inzu nuko mpagaze ariko nizeye mwa banyabyuza yenda ko bazanyibuka ariko nkongera nkumva mfite impungenge ko ntahora njya kubaza nkaba se namenya mbaza ngo iki ubwo rero ndaho mu bwigunge ndategereje ko hari ingoboka yazangoboka harya wavuze ko umaze imyaka ingahe uvirwa
Ni 5 yabishitse. Eh ubwo kabumaze imyaka 5 yose. Ndirwa ariko babona inzi ihagaze aho ko babimenye ariko babona amatafari yatangiye kugwa. Yatangiye kujya hirimo. Eh agwa no hanze nyine ukarebera hanze ibiti byose. Niho kuri umudugudu yabimenye. Ahageze nk'uko namwe muhageze arvaga ntuharare ntuharare genda muhanya bikuko nawe ntaho usigaye. No kuvuga ngo iki gikanka wazamuye niwe wari wakizamuriye kugira ngo ubone ubwo bufasha bw'amabati. Ntabwo ari iki. Wagiye yaza nk'uko muhageze yasanga gukwemeza agatwari uyagashyira. Uhageze akabumba amadafari dore namwe yagiye acikamo kubera kubumba n'abatabizi bakaza usanze ukomeza uko akavuma amazi umugore akiga kubumba akambumira ngo ahuko mfite ikibazo. Cyuko nayo bambumbiye agahinda mfite none akantu y'amaso. Nta mfite yabafundi kandi nabuze n'ukuntu nanyagirwa abamfashije batazongera kugaruka imvura iri kugwa. Naho musanze nigunze ntambara nyine no gukaraba nta gukaraba numva mbungije umutima cyane. Naho mpagaze. Birakomeye cyane. Umbega ubufasha ukeneye wowe nubwo kubona isakaro nibura ukaba utwikiriye naya ngaya babumbye. Nubwo kubona isakaro nubwo nari mfite ubuzima bubi n'ubundi iyo nzu wambye agipfa yapfuye nta mushinga ndagera hapfa tumaze kwibaka amaze imyaka 3 yubatse nta rugifite nta kimurabibona utwo tugiye turara twe tubaho twadukingije bakansahura nashyira makenda bakakiba nashyira makabuto bakakiba ariko ndagumya ndihangana n'umuntu yapfa akayarihangana nuko cyo gukora umukuru umudugudu yarambwiye ati ntuharare nupfa amaso yawe ntituyabazwe ubwo njya kuba ku mashuri gutyo batugaruye muhira avuga ati ntuharare n'undi uzacumbika. Ahantu hari icumbi hose nahajya atizana amafaranga aho ngiye atizana amafaranga ndabaye atese imana nacumbi kundi imvura ko yanyagiye napfuye ubundi ndabigenzana niko kuza nkambikamo nyine ndyamamo ndemera ibiti nibyo binkingira imvura byo hanze. Ese urabona nti hafunze nti hasakaye ubu ntabwoba mugira bwo kuba mwarara muri iyi nzu imeze gutya. Narahugize nyine ngezeho ndavuga nti none se ko nta mugabo. None niba koko icyo gihe barambwiye ngo baranyubakira rimwe nabo basangwa ngasigara ibyiringiro nagira ni ibihe ntariko ibyiringiro mfite ubwenda banjyanye mu mwabo bandi bavuga ko ari abanyabyuza ariko njye nkumva mfite impungenge abanyabyuza babonye icumbi bo bafite ndaho bacumbitse ariko njye kubera ko ndi mw'ibyo bidafari gusa ari nibyo byari byubatse nibyo banashenye barongera barabyubakisha none nanone kandi n'abari kuza bari kugira ubwoba bakambumbira ubonetse akaza agabumba biri mbumbya atata akagenda ubwo rero mfite ubwoba gusa ko nayo aranyagirwa ntaho nyanurira kandi napfa nta maboko njya ngira bumba naramugaye ntabwo naryiterura ngo ndibashe ubwo rero nanjye mfite ubwoba ko ntabonye isakariro n'undi naba mpombye no gupfa kwanjye naba napfuye kandi umuntu amaze kwiheba cyane ibyo byose nyine abiraye nk'ibitaro none se wajya ugera mu bantu ugahorurira ubwo ni ugutuza nyine kereka nk'amwe mpungezeho niyo mpamvu mbivuze ariko mba nicecekeye none se navuga iki nuko mpagaze. Batubwiye ko uhora kwa muganga ujya ikibogora ndetse no kuri centre de sante ese ubundi ni ubuhe burwayi bukunda kukujyanayo? Uburwayi namugaye amaboko n'amaguru ndahinamirana imyaka 3 birangiye nkajya mpfumuka nko mu kirenge rimwe na rimwe mbese nkayangwa ryo umusaza abandi bajya barwara gusimbuza uwari birangiye rero ngize no kwiheba n'umupfakazi n'utwana turi kundushya n'umukobwa nari mfite arahabyarira ubwo rero kurera ko kana nabyo nkabona no muri iyo mbeho nkabona n'ubuhanda bunzengereza cyane noneho nza kurwaramo n'umuvuduko ngiye ikibogora. Barambwira ati wowe warwaye n'amaso harimo amashaza abiri mu maso yose njyayo mu kwa gatanu ntagira na kivurira ndabagwa ariko ikibazo mfite kindembeje ni uko amatike yuriye guhora najyayo nk'uko nitabaga karame simbona uko njya najyara kuri de sante imiti bampaga nk'amacupa bampaga akomeye ntibayabone bakansaba ko nasubira ibwabwayi ariko nkabona amatike nayo kibugura nyabura bigatuma nyine ndembera hakandya akaba nk'imikungu gusinkora ngo mpinge nuko nyine niyo ntasinziriye ndaryama ariko njye mfite ubushobozi nahora no kwa muganga bakayitaho nenda nkara ko nabona ubundi bushobozi bwo kuba nakora n'icyo abana barya nuko mpagaze. None se ubwo mu buzima bwa buri munsi kubona ikigutunga bigenda bite? Ako gakobwa kahabyariye nyine ari we turi kumwe agenda agahingira nk'udufaranga cyangwa se nari mfite njye n'icyifuzo koko aho ngeze hakomeye nawe ashaka kurera uwe mwana numvaga hageze hari n'igihe nyine bampaguye upfa yenda akagenda agakora yaruzana agahaha ariko nawe akabura uburyo wabo yabona agasabune kubera guhahira urugo adashinzwe ubwo rero ndetse n'ahageze nakavuga ati nanjye mfite ubwihebe kuko
iyo gupa bakayinkizemo nkajya mu cyambere ubwo mfite umwana ngo mukecuru bakamumenya cyangwa atamwe nkajya musurira aho ari kuko ndarukorera na bakari ntwara nkabura gasamune nkabura utuvuta ubu buzima nange burandambiye nange nkabwa ko nzancika nkuko abandi bancitse nuko mpagaze hari igihe aba yanga kugusiga bitewe n'ahantu n'ubundi ba wenda nawe yatubwira wowe ubona gute kububana na mukecuru wo mubana muri ubu buzima ahantu hameze gutya ari izuba ribageraho nimvura wowe ubyumva gute ubifata gute nange nuko bituma na bitangira nyine umwana yiga nyine ubundi hanze nyine umaze mu gihe ariko kubibona ko nyine nashatse kugira ngo bantu cyangwa ikiciro nyine wenda nange ba nge nibona akaza ahandi nange barambwira ngo ntabwo bantu ikiciro ntashingiwe ubwo rero bampagaje kubera ko nabonaga umukecuru arembejwe cyane anavuga ko nyine ijisho rimwe buriya ibyo babageze hamwe n'ibyo batabaze nuko ubwo nanjye mpejejwe aho ngaho nyine nuko umukecuru ameze gutya ariko nanjye ubuzima numva nta bwishimo kubera ko mbona ko bamwe babaha ko gukubura nyine nko mu gihe iyo viyupi itari gukora banakoramo nyine kuko mbona n'abandi barimo kandi nkabona n'abandi babitayeho ntabwo banyitayeho kubera ko sinabarenganya nyine kuko nubwo ntiwantumira ngo njye gukora amafaranga nsize aho ngaho arasinzira yamara gusinzira bakaza bakamwiba atanasinzira hagiye baza n'amabuye nyine kubera hameze gutya bakadutera kuko ugasanga nibaze nk'abantu ese ndajya hehe ubundi bwo nimusiga kundasanga yenda bana mwishe nkabaho ariko gukifuzanya nifuza nuko mvuga nti abandi barabamenya bakaba nk'ako kazi niwe nubwo nari mfite akana mu gihe katari kajya kwiga cyangwa igihe kwiga kumva nyirakuru nta kibazo nange bandebera kane nyine ngakora kuko nta muntu ugisabiriza kwitiri gusabiriza ntabwo yenda ngo nk'iyo guyupi kabiye mushaka ko viyupi buri wese ba uyu yabamo none ninde muri mwebwe ukora muri viyupi kandi ari nawe ufite ubumuga noneho yagenda rero nkayarya kubera arijye murwayi akamushyira wowe ibyo bibazo ntibikemuke ngora akaba yavugaga ati ngewe kubera naruhiye aha umwana afite nawe abaye mukuru ari kugira imyaka icumi ageze mu wa gatanu ni mukuru nawe ni mugufi koko ubwo noneho akavuga ati ese wowe ku nyandikwaho amafaranga warya akadene ngo nakoze nyishyura nanakugendaho yibuze wiyemba gushyira no mu gukubura ubwo washaje ariko ngo nanjye nyibuze mbona akanjye kazi nibyo njye nguhahira ariko nanjye mboneho utuvuta mboneho n'agasabune nawe ugasanga bimugoye nyine nuko ariko turemera nyine gusa biragoye kumva ko ntabwo mushobora kuva hano mwese kuko n'ubundi bashobora kubiba cyangwa se bakagira n'ikindi bakora niba ari no twendamwa turaryama bakadutera amabuye nyine duraca hejuru bakadutera abana nta kundi twagira nyine ubwo rero we icyifuzo we nyine yari agifite ariko ntabwo nuko ajya kukisaba kuko aramubwira tusohoka kuri nyoko n'umwana wasohoka kuri nyoko ubwo rero iyo guyupa niba inaje ni wowe ugomba gukora ukarwaza n'uwo mukecuru ariko nawe nkabona n'ubwo ndwaje nawe nyine yarabyihanganiye n'imyaka myinshi ndwaye nkabona rero bitamunyuza avuga ati nge iba ari gihe ubwo mumaranye igihe kingana gute none se ntiyaje afite umwana w'amezi icyenda none umwana amaze kugera icyuma ari kuyuzuza ari mu gatanu yarihanganiye ko ni ibibazo kuba ndiho nuko nyine mba mwumva ariko nako bati sinzahaguma da ibi birandambiwe leta yawe gutora cyangwa gutana na haguma nyine bya ahantu bikagenda buke bana haguma nta kibazo ariko buriya nyine njya kuvuga ntese nda ubwo uko amafaranga abonetse siko mbona uko nguje umwana umwenda nk'uko awukwiriye kuko n'abantu bose baratabonye icyo kurya urugero ugiye kugura imyenda ese ndajya kwinezeza nk'abandi bakobwa atansohoka ari mukecuru ari wuyahembwa ari wugenda ni ikibazo rwose urabona sinavuga ngo mbonye kanaka ni inshuti yacu ndamuha ku gatube nagiye ese kandi ntari buyafate nta burenganzira nawe afite nyine ibyo nawe agira birababaje cyane ubundi uretse wenda n'iki cyorezo cya corona virusi cyaduteye muri iki ku isi yose nako muri rusange ubundi uyu wari umwaka abanyarwanda bose bumva ko ari umwaka bazaba bishimiye kandi babayeho mu buzima bwiza ariko mwebwe wababereye mubi cyane nubwo natwe watubereye mubi bitewe n'icyorezo kiriho ariko twe dufite aho tuba abanyarwanda bose muri rusange abenshi barara mu nzu zitava barara ahantu hatari imbeho
mbega bahura n'ibindi bibazo rusange n'abandi banyarwanda bahura nabyo. Mwebwe kuba mwarageze muri uyu mwaka bimeze bitya, mwumva bimeze bite? Mwageza nigeze kuko wanjye namushatseho arwaye imyaka 8 arwagahema nta gikorwa yari yageraho afata imana imyaka hafi nk'icumi ariko arwaye agahema imyaka 8 yaguye n'ikibogora. Ubwo ari ayumarira nasigaranye yuko nasigaye ari ikinege nsigara nk'ubwo bupfakazi. Iyo nzu yari amaze kubaka ari igikanka gusa ahita afata imaze nk'imyaka 3 nta rugi rwarimo nta ki nta ntebe n'ubu ntazibamo uko yahasize niko hagumye. Ubwo rero kaba ari agahinda kanjye genyine ariko kuba namwe muje mvuze menshi nyine mwihangane. Oya na nta kibazo nta kibazo nta kibazo nabwo ubuzima bwiza bwo ntabwo nigeze kuko yapfuye mpetse akana ka kabiri habaho ikintu runaka kera bavugaga bati baraguha undi mugabo niko byagendaga bamumpaye navuga ko intambara bako kana ngahetse mwumva ko ubwo buzima ari ubwa kera bisa nk'aho nabwo bwananteye amaso kubera guhora mbabaye kenshi ariko ntashobora kugira ubuntu akababara. Nuko nyine nanone nyakubaha yatugiriye neza nubwo bimeze kuriya nanone iyo twumva ko aturi inyuma nyine adushyigikiye tugira umunezero niyo guyupfa n'ubwo mwana ariko n'ubwo ibyo byago narwaye ariko abonamwe agasabune tukabona kunyu cyangwa nako gasuka anaka dutangira mituweli nabyo turabishima amaso ntibari kuyabaga ngo mbone ubushobozi. Koro navuga ko uko bisa kose tugomba kwihangana n'ubwo twahura n'ibirushya nuko ndetse tudasurwa buri munsi ahari ariko nk'uba bagerageza kudusura uhageze aduha nk'iryo dafari uhageze akazana nk'iryo buye. Ubwo rero navuga ko nabo bagomba kwihangana kuko umukuru wacu atubereyeyo cyangwa n'undi wahura n'ibyo bibazo ashobora kwihangana hari igihe izagera nuko natwe tutegereje nta kindi twasaba u Rwanda rwacu tubona abarurimo uko bisa kose atwitaye umubyeyi wacu ntabwo nabo batagize nuko atadusura twese ngo amenye uko n'abanyeshuri basohotse nabo bafite icyo batugejejeho kuko badusura nk'amwe muradusuye ubutamenya turahaguruka n'uwo maso nahumye nk'abantu ninjya mu buyobozi nkashyira akaboko hejuru baravuga taradusakurije nawe nkavuga nti none se niba dufite umukuru w'umudugudu nanone nkagira nti baba bongeye kumurega. Ubwo rero n'ubwo bwihebe bw'abakecuru tugira tukaguma imuhira no kujijuka ari gucya ariko nk'amwe abize murangije iyo mudusuye muraduhumuriza ndetse hari n'igihe namwe nubwo mwize mwikura mukaduha iryo buye mukadusura nyine mukaduhumuriza mukatubarura nk'abandi barababaruye ndatakara nubwo nabivuga babandikiye ibigori imeze gutya mbaha ahantu babandikiye gafumbire bangezeho ngo banyandikiye umuriro nararitse ntinose nk'umuntu wanyandikiye uyu muriro nzawucana he koko umuriro se ni n'agafumbire kaho hantu ngo umwana warushye akagire ariko ukavuga ati none se ibyo bavuze ubwo ni ibyo ubwo leta yuko ariko yabivuze ubwo nuko byagenze washaka no kubaza nyine ukagira ipfunuti ndabaza ndese banamfunga cyangwa se namugwa nakenye cyane ndi kwifuza kurenza ubyo nyituma tunahera no mu bwigunge ntiduseruke ariko nk'iyo nzu nayibonye igasaka nabwira n'abandi ko igihugu kitubereyeyo abo twabyaye batubereyeyo bize nabo nibagira amahirwe bazabasura nk'uko nanjye nari ngeze habi bakansura bakampihumura kandi nk'ubu nyine musanga natwe twayarize twahezaho tukwigunga twango ntiricya yibabwije ntiburacya ngo ariko bazaza badushyingura ngo ese heza batubwira hazaza nkanjye ubu barahambwira mba hanze nyine n'urukore w'umukobwa akabati ko ndukore bakarukata ngo bazarurya mama yapfuye ubu nyine urwo rufaranga rutari kuza ngo rugure n'akabati nakamwe tukabeho bimeze gute. Ubwo rero njye ngiri tukazigira kubera no kutamenya gusoma kubera uko guhuma n'amaso ntitujijuke ngo tujye no mu manama iyo tugiye dutinya gushyira ukuboko hejuru ngo noneho baradufunga baravuga ko turi kurega. Ubwo rero nuko duhagaze nubwo twari mu gihe cy'izuba none se ubuko tugiye kwinjira mu gihe cy'imvura ubumwe murateganya iki muzasubiraho ku mashuri bari barabajyanye muzabibasaba ko numva n'ubundi muba mufite ipfunwe ryo kuba mwababaza bimeze bite? Yewe igipfunwe nagize nuko njye numvishije rimwe mbajije barambwira ngo badutiriye amazu turayafite ngo tuyarimo ariko gendoye mbona hari igihe barabonye ko nyifite ubwo iyo ndi mutosheje nacyo cyatumye nicecekeye none se ko ntawe bambwiriye bantiriye ngo mpage ndongera mbaze ndi nabaze iki kandi n'umuntu wapfa ko afite abana babiri abari muto none ngeze imyaka 56 none se ubwo koko ntavuga ngo ibyo ntabonye nyine ndi muto simbihabwe n'uwanjye nyine ndabiteze he
ntegerere iki Imana izakora niba nzapfira mu icyo kizu niba Imana izagira iki gikoraho oya ho murabigira iki baho murabizakunda nuko duhagaze ntakunda kandi mukomeze kwihangana bantu mwarimo dukurikiye rero nkuko mubibona uyu ni mukecuru Monica Nyirasengi yumva nkuko mumubona ari kumwe n'umukobwa we waruhiye mu rugo n'ubundi ufite umwana mukuru wiga muri primaire mu wa gatanu murabibona ubuzima babayemo ahantu baba n'ukuntu bavirwa birababaje cyane kuko uko mwabyumvise hari n'igihe abantu abagizi banabi baza bakabatera amabuye bitewe n'uko baba babona mu nzu ko baryamye cyangwa se baba batarabutse bagiye no kureba amazi bakaba banabiba n'ibyo bafite mu rugo ariko ntawe udukurikiye ndagira ngo nawe wabyiboneye ubufasha n'ubwawe ufite umutima ukunze kandi nta utamuhatiriza gukora neza yagira icyo akora uzagerageze ugira icyo ukora ibindi byose wakifuza cyaba ari igitekerezo inyunganizi cyangwa ubufasha wabitwandikira muri comment ahasigaye mukomeze kugira ibihe byiza.